byo umuntu yiga mu buzima bwe n'ibyo anyuramo ntabwo nzahwema kubasaba kubera ko nayibonye ko bifasha cyangwa se bisenya biturutse ku umuntu yifashe cyangwa abantu bifata muzi ikintu bita mu cyongereza humility mu kinyarwanda cyuzuye ni iki kwiyoroshya humility cyane cyane mu buyobozi is a big thing. It's the real thing. Kwiyoroshya. Iyo mu buyobozi, iyo mu bantu, hatarimo kwiyoroshya. Hari ikibazo na bya bindi nahoze mvuga ntabwo bigerwaho mu buryo bworoshye. Kuko iyo habuze humility kandi humility ntabwo bivuze ngo sinzi ukuntu abantu babyumva humility ntacyo bikwambura nta na busa ahubwo byongera imbaraga humility kwiyoroshya bitera imbaraga ntabwo bikugira ntabwo bigutesha agaciro nta ariko iyo hatari humility icyo bivuze ni iki icyo bivuze ni ukuvuga ngo uwo byabuzeho uwo bitabonekaho niwe witekereza gusa ntabwo atekereza abandi nicyo bivuze when you lack humility you are just selfish well harababibonamo inyungu ariko izo nyungu ziri short lived ntabwo izo nyungu zimara igihe zimara igihe kandi zifite ibindi zangiza iyo wabonye izo nyungu hari undi watakaje hari abandi batakaje nicyo bivuze aho wungukira abandi batakaza birakugaruka byanze bikunze bitwara igihe gusa wenda ariko birakugaruka ugiye wowe ubona inyungu ugakira ukamererwa neza ukubaka inzu ugashyiraho urupango ukazitira ukagira inyanja y'abantu ikuzengurutse bose birirwa bashaka kurunguruka ikiri muri urwo rupango bo badafite icyo bafite yo kubona bakabona usohotse mu rupangu wowe umeze neza useka wishimye nabo uri kumwe nabo usohokanye muri urwo rupangu cyane cyane uri umuyobozi
abo bantu iyo nyanja y'abantu ikuzengurutse uko bameze akababaro baba bafite kuko bameze icyo bifuza batabona badafite babona ko ari wowe wakibabujije babona ko ari wowe wagitwaye ukakigira icyawe niyo byaba directly atari byo uze uri ruhanda bakuzengurutse niba bashonje bakabona wowe usohoka wishimye ubwose baranabikubonamo iyo hazi birakugaragara ku maso ndetse bakabona urajugunya bafashe bimwe urahaga ibindi urajugunya bari abantu bagucira urubanza bagucira urubanza aho ngaho ariko urubanza baguciriye ntabwo ruhera ko rusohoka ngo ubibazwa ku kanya ariko amaherezo birakugaruka byanze bikunze iryo ni isomo nibwira ko abayobozi twajya duhora twiyibutsa abenshi kandi rayitereso bagera aho bakanavuga batari ko uriya iyo uri umuyobozi muri leta kuri ameze bigomba kuba biva muri ya misoro twishyura twiyushya akuya duhura n'abasoresha duhura n'abapolisi badufata tugera dute vuba byinshi ni hariya bijya bijya kuri bariya bantu niyo directory byaba atari byo ntabwo ubyifuza ariko wabahaye uburyo wabahaye aho bahera gutekereza gutyo kubera icyo bakubonaho kubera ibyo babona ndetse rimwe na rimwe bakorera iyo baje ku kazi bagushakaho service ku nzego zose umuturage hagiye hashaka service ahana ahuye n'abakozi ba leta ikintu cya mbere ahuye nacyo ni ukumwuka inabi wesha urajya he dore uko gisa uwo muntu ubona abo bantu ubona ko maze abantu bo nyine kubera ko baba bafite n'akababaro muri ibyo bashakisha ariyo manganya kakwihorera ndetse rimwe agaseka kakubure nyakubahwa hafi akaba ari usaba imbabazi kandi ari we wakoze amakosa ibyo ntushobora kubikira amaherezo birakugaruka bigaruka wowe ubikora byakorwa n'abantu benshi bikagaruka igihugu ubwacyo cyanze bikunze buriya bumwe rero tuvuga unity club ubumwe ni ubumwe bufite what meaning does it have unity igihugu gishaka irashaka unity y'iki unity irimo iki irimo yes strength ibyo batubwiye unity is strength birimo ingufu z'igihugu
guhangana na biriya bibazo ariko iyo ukora ibyo ngibyo bidashyitse uravana ingufu mu bumwe ahubwo ntibubeho nyine ntugere ku byo wifuza naho politiki ya jyewe natekereje nti jyewe babigomba kumera gutya okay ni byiza ntabwo wenda kutekereza nibizima fine ariko wibyirundaho gusa ngo bibe personal bibe wowe wowe ni wowe kubera undi ni wowe uri wowe kubera ko n'undi arundi sinzi mu byo bamuriki yavuze by'ubuyobozi abyise iki umutware burya nta mutware ubaho utagirwa n'abatwara ntabwo bibaho umutware mwiza wabigizwe n'abutwara kubera uko bakwibonamo uko babona ufatanya nabo gukemura ibibazo byabo umutware mubi kubera ko abutwara ariko bakubona ugomba kuba hari icyo utabaha hari icyo utabakorera udakorana nabo uko bikwiye niyo ya judgment navugaga bagukorera bagucira urubanza naho ibya jyewe wa kanaka then bikava kuri wowe bikajya kuri uwo kwa kanaka si niki ari niki utari uwo kwa kanaka ninde se buri wese afite ariko ahubwo ushaka kuba uwo kwa kanaka hakanaka izina ryiza rizima bavuga bati kanaka uzi ko yumva abantu uzi ko akorana n'abantu uzi ko ari umuntu uzi ko agira humility uzi ko ashyira mu gaciro ubwo kanaka yabaye kanaka nibyo buri wese arabyumva uwo kwa kanaka rwose nibyo kubera ko ashyira mu gaciro nka kanaka yifata atya ibi byose bijya mu buzima busanzwe bijya muri politiki bijya mu mikorere bijya muri leta bijya ahantu hose niko bimera kandi miraka mbereke urumva turabimenyereye buri wese hano afite testimony yatanga afite ubuhamya yatanga ahantu mujya hose bavuga bati u Rwanda bati u Rwanda ukabona ariko nyansetsa abo dukorana turi mu kabineti ariko mba ngira ngo rimwe na rimwe mbatere n'umujinya bashobore gukora ibirenze ibyo bakora bakora ibyiza rega u Rwanda ntabwo rushimwa gusa kubera ko ari neza abantu bakora kuko hari ibyiza birahari hari n'ababikora hari na
hari bimaze gukorwa rero niyo mpamvu izina ugera hariho hose rwose ntabwo byigeze bibaho ngo Rwanda bibayeho kabiri gusa bibayeho bwa mbere kumenya ku isi hose kumenyekana ku isi hose Rwanda rwamenyekanye kubera ububi bwacu muri 94 pe izina rikwira hose ku isi yose turamenyekana ariko for a bad reason, very bad reason. Ubu nta hantu wajya ariho hose birantangaza kuko hari abantu babikubwira birwa bikubwira ngo yagiye muri Island zo muri Pacific washe birometro n'ibihumbi icumi kuva hano nyura mu airport babonye passport Rwanda ati nibyo birashoboka bati turashaka kuzaza iwanyu kuza kureba bati aho tugeze hose batangaho Rwanda urugero kuri ibi so no kuvuga rero ko hari ibimaze gukora ariko cyambere ntabwo bihagije iyo yanavugaga ntera abantu bacu mujinya imwe na rimwe ngo twongere nko gushyira mu gukoresha booster kongeramo imbaraga mba mbivugira rero kugira ngo abantu ba tugire niyo humility tutirara yo iraye havamo no kwirata havamo rero no gusubira inyuma na ka kandi kari kariho kakabura rwose ndagira ngo ibyo dukora byose ibyo tujye tubizirikana bijye bitugaragaraho bijye bitubonekaho tugerageze gukora kandi ibintu bimwe bisabwa kugira ngo dukore neza kandi ku buryo buri sustainable buhoraho ndetse byinshi bizanaturuka kubera ko uko twebwe dukura tugenda dusaza tuvamo hari abaturi inyuma barumuna bacu hari abari inyuma yabo abana bacu hari abo bana bageraho bagenda bakandagira nabo bari muri ya nzira tutashyiraho inzira nziza se baza kubabwira ngo nimwishakire yanyu ntabwo birimo sustainability ntabwo ari ibyahoraho ntabwo ari umuco kuko turubaka umuco turubaka igihugu turubaka ubumwe turubaka amajyambere turubaka umutekano ariko ku buryo buhoraho burambye ngira ngo burambye rero nuko kuramo karenge kawe ndagashyira make ariko ugomba kuba uri mu nzira igana hakwiye ibindi tubona hirya no hino ibyo Rwanda aho rugeze tureke kurusubiza inyuma kandi cyarusubiza inyuma n'utuntu duto nk'utwo ngutwo tutagiye tuturandura ngo tutuvemo bavuze gukunda ugire gukunda igihugu ukunde mugenzi wawe ukunde umuturanyi ukunde uwo mukorana kandi gukunda
ntabwo bivuze ngo ushake kuba nk'undi oya mba wowe ukomeze ukuri ukushaka ahubwo uhore uharanira kugira ngo utere imbere bibe byiza kurushaho